Uyu ni umukecuru w'imyaka 120, ntiyibuka imyaka ye ndetse ntiyibuka n'abuzukuru afite, bivugwa ko ashobora kuba afite abuzukuru bagera mu 100. Dukurikirane inkuru y'uwo mukecuru Nyirantabera. Ka ufite abuzukuru bangahe? Ntaba baraharima ariko nakwirirwa kwiriza umunsi. Uri kubabara? None siko nticaranye nabo bomye. Kagame wamuzana iruhande rwawe wamusaba iki? Namusaba iki? Yaguha nk'iki? Yampa iki? Yampa uturyo two gutamira, ntese ngire ngo yampa inka nyiragire. Nyirantabire avuga ko afite imyaka 12 y'amavuko. Ni inkuru isekeje. Ku myaka ye, Nyirantabire aracyajya mu murima agafata ishoka akasa ibitsitsi byo gucana. Mu mwanya wose twamaranye na Nyirantabire byari amaseka n'ibyishimo gusa. Arasetsa cyane. Nyirantabire akubwira ko afite imyaka 12 cyangwa 20. Nyirantabire akubwira ko abuzukuru batabasha kubabara kuko aticaranye nabo. Kugira ngo dufate umwanzuro wo gukora iyi nkuru, byaturutse ku babyeyi basaza nabi kandi bafite abana babyaye ndetse bameze neza, ugasanga nk'umwana atuye i Kigali, afite inzu nziza atahamo abana beza, nyamara ababyeyi be bari guhongorera mu cyaro, rimwe na rimwe bagapfira imburagihe kubera kubura ubitaho. Nyirantabire we siko byagenze, abana be bamuzanye hafi yabo, abana nabo mu rugo, bamurera nk'uko barera abana babo, imyaka ye iriyongera. Ese wowe ukurikiye iyi nkuru, kuki udashobora gufasha umubyeyi wawe ngo asaze neza, ugahitamo kurya neza, ukambara neza, mama wawe cyangwa papa wawe babayeho nabi mu cyaro? Umeze ute? Meze bikundeba meze n'igikecuru kiri gukumbagara. Kiri gukumbagara? None se ka witwa nde? Nitwa nde? Nyirantabire Ngenesita. Nyirantabire? Ngenesita. Ngenesita. Ufite imyaka ingahe rero? Imyaka ahanini 10, ahanini 20 na 100 n'iyindi. 20? Ni 120. 120? None wavutse ryari? Navutse ryari nubwo ndabizi igihe navukiye. Ariko hari hayoboye nde? Hari kuyobora Gakwavu. Gakwavu? Witwa Gakwavu Kayitani. Niwe wari umwami? Niwe wari umwami. Yari umwami? Kawambonye nanjye ndagakumi nakuyeho agapfukamunwa. Ubundi si wari uri iki? Ndabizi se. Nuko hanyuma rero uwo Kayitani, hanyuma ni Gakwavu Kayitani. Gakwavu Kayitani niryo zina rye? Ubwo hari nka giheki? Hari nka giheki? Hari nka giheki? Kumenya Gakwavu. Icyo gihe Gakwavu ahari hari nko mu gihe 1000. 1000 sinone ndakizi. Ni kuko nari ngana nari nsumbuwe ndi kuza kurengera data ku kazi kwa Gakwavu. Uri kuza kumurengera? Wakoraga iki? Kwabaga kubagara no guhinga. Ibwami? Wowe ukabagaruka nahinga? Ukabagaruka nahinga? Nari ndi mukuru. Wari ufite nk'imyaka ingahe icyo gihe? Cyo rero mwana, imyaka si imyaka ndayizi. Narayibaraga si none. Ntawe wayibaraga? Ntabwo wayibaraga. Hanyuma rero none ka ubu umaze kurya nk'ingoma zingahe? Ingoma hari ni nyinshi. Kayibanda na Habyarimana. Ibyo Rudahigwa. Na Rudahigwa. Na Rudahigwa mama. Abandi bari inyuma ya Rudahigwa ntabandi. Abandi? Abandi ni abandi bari iruhande ni bande. Ba Kigeli ntabwo bazi. Nabo bari ku iyo ngoma yanjye n'ubundi. Nari mpari. Ese ka uri kwibuka kera ukiri inkumi wari umeze ute? Byari bimeze gute? Ikiri inkumi byari bimeze gute se? Mbese byari nk'uko mubimeze? Oya, cayonse. Caye n'ubwo. Canze yaciye. Babaga kwambara ibyo babaga kwambara n'ibihu. Impu wambayeho uruhu. Nakenyeye inkanda, banzingiranye inkanda. Ntabwo ufite 5 muje. Bagushingiye ukenyeye inkanda? Bagushingiye ukenyeye inkanda? Nari nkenyeye ahubwo uruhu rw'intama. Bagushingiye ariko wambaye. Hanyuma? Rero mu gusisura nza kwambara iyo nkanda. Ngayo. Nza kwambara iyo nkanda. Hanyuma baba baragushingiye. Umusaza yitwaga nde? Umusaza yitwaga nde? Wiki? Umusaza. Umusaza wanjye. Sogokuru. Sogokuru. Data. Umugabo wawe. Ni Miruho. Irinde. Miruho. Irinde. Ndaryo yari umupagani. Yari umupagani. Hanyuma ka ufite abana bangahe? Abana bangahe? Abakobwa ni 2. Abahungu ni 4. Ubwo wabyaye abana 6. Ubwo ni uko. Si bana abahungura. Abakobwa 2. Uw'imfura yari afite nk'imyaka ingahe? Uw'imfura ndetse bayibaze ndi kumva. Abayibaze ni bandera. Ntabwo yayimenya. 70 babaze. Abaze imyaka 70. None kaka kugeza ubu ngubu afite imyaka ingahe? 110 n'izindi. 110 n'izindi. Ka ufite abuzukuru bangahe? Ntaba baraharima ariko akwiriza umunsi. Uri kubabara? None siko nticaranye nabo bomye. Abandi ko bibereye mu mahugo. Nuko nababara gute? Ntabwo wabamenye. Ka none wumva umeze ute iyo ufite nk'umuryango ungana gutyo? Numvaga ameze nte? Ufite abuzukuru, ufite ubuvivu, gusa afite n'ubumwira. Noneho nta maganya agira. Oya nyine iyo ubonye nk'abo bana nk'uwo muryango wagukomotse wumva umeze ute? Umeze neza, nakumva ameze neza n'ubundi. Naho se gunyagaraye zimpagararaga nanze mu mutima. Naho rero. Wumva gutameze neza. Naho nibyo, naho babonye nyine bameze neza, wakumva wishimye. Biba biteye ibyishimo. None sika umuntu uyoboye ubu ngubu yitwa nde? Umuntu uyoboye u Rwanda yitwa nde? Uyoboye u Rwanda? Gusa Habyarimana aharira. Habyarimana? Nako Kigeri. Hari Kigerira. Ninde? Oya Kigeri saracari nyogoko. Kigeri ntari bwa Kigeri buno. Iyi ngoma ninde uyiyoboye ka? Ni mumumbwire kandi ndamuzi none ndamuzi. Asate. Asate. Ni inzobe. Ni inzobe? Ni mugufi se ni muremure? Muremure. Naramwiboneye. Wamubonye he? Ino. Yashimye. Ariko wamwibagiwe. Nangwa se ni Kagame, ni Kagame nangwa ni Kagame. Ni si Kagame nyine. Ni Kagame. Itegeko u Rwanda si buno. Ako ari wamwibagiwe. Kandi muhozaga mu kanwa. Uri kumuvuga? Ndi kumuvuga. Nk'ubu wamuzana hano wamusaba iki? Kagame. Wamuzana iruhande rwawe wamusaba iki? Namusaba iki? Namusaba iki ko yamba bisaka namutegeka. Yaguha nk'iki se? Yaguha nk'iki? Yamba iki? Yamba uturyo two gutamira ntese ngiremwe yamba inka nyiragire. Kaza. Ikamba uturyo, ikamba nkakagapira nkakambara. Nkambara. Ntese namusaba iki? Namusaba se umurima ngo nkuhinge. Kara. Nta byakunda. Ka hari umuntu wambwiye ngo wasaga ibitsitsi. Urabishoboraga? Ngo wasaga ibitsitsi. Nasaga ibitsitsi. Urabishoboraga, waterura ishoka ukasa? Ntuguhata kandi wo ni ukuvuga ubusa. Yavuze ubusa. Ubusa nyine. Nyine njye nari ndi kwibaza nti imbaraga uzikura he zizatuma ushobora kwasa ibitsitsi? Uri kuri maremare kakase, none ntawe korose, ntawe nakasa nkagatekesha mudari gwanyibutsa ndi kureba. Abizi se? Eh? Ni ukukasa. Ni ukukasa nyine kakamenagura. Nawe ka kuki imbaraga zingana gutya uzikura hehe? Hari umuntu ungana nawe utashobora no kwasa ako gakwe, cyangwa ungana nanjye. No ku buriri akaba aryamaga hasi. Cyangwa no ku buriri akaba atashobora kurira uburiri. None si ntawe. Ubu ibanga ni irihe? None si imbaraga ko mfite utwo dukobwa tubiri, hari uwo mfite afite nk'imbaraga zanje ahubwo. Nta nari kugenda, nari ari gukumbagara. Umukobwa wawe yarashaje? Ni umukecuru? Umukecuru nyine. None wowe Ari umukecuru baciye ahantu ubumuga bwateye bwa buno bwo mu mubiri. Kuki mwe mutamugaraga ka? Kuki mwe mutamugaraga nkatwe? Ndatwara mugaraga. Mwakoreshaga irihe banga? Nta banga. Rirahari. Ntacyo. Nese ka hari nk'abantu bavuga ngo kugira umuntu arame ngo haba hari nk'ikintu yabonye kidasanzwe, nka kwa kundi bavuga kibona umwe, wowe n'iki wabonye? Ntacyo nabonye. Mbese barabeshaga. Kaka kirahari. Ese ko ntakibonye, ko nazaga no mu murima ndi umwana bakagira ngo ibisimba birabashukaga, simbibone kiri kubasuka. Ka warakibonye. Ekara. Igisimba kiri kubashuka warakibonye. Oya. Bonye. Cyangwa ufite akabuye mu nzu ka akabuye, ngo hari n'utubuye ngo bavanaga muri Kongo kera, ngo wakabika ngo ukaramuka ukamara imyaka myinshi. Nabo bazaze kugenda. Bazaharame nka Nyirantabire. Muri Kongo ni kure. Bazaze kwenda ku kabuye. Muri Kongo se urahazi? Barahagamba. Kumva barahagamba si mw'iri juru se? Muri Kongo ni mw'iri juru? Mw'iri juru ry'iyi. Ino hirya. None muri Kongo we ugiraga ngo ni hehe? Ntabwo mpazi. Rero ndahazi dore. Hariya mu ijuru. Kaka warahazi muri Kongo. Hanyuma ka tugaruke kuri Kagame rero. Wavuze ngo Kagame ngo umubonye wamusabaga nk'ako gapira. Nako kajipo wambaye. Aka. Eko warakokeje. Agafaranga, agapira si agafaranga. Eko. Yaguha nk'agafaranga. Ese turyo tuvamaga mu ki? Ese ka ukunda kurya iki? Turyo tuvaga mu kindi turi kuva mu mafaranga. Ni amafaranga. Kandi. Amafaranga y'ubu ni uko yabuze. Uko katagira akamaro karahari. Buno karahari. Uko katagira akamaro. Kandi kera amafaranga yagiraga akamaro. Wagira nka 50 ukagura umurima. Ukagura igisinde. 2000 bikagura ibisinde y'umurima utigoragora. Na 200. Ibiceri. Ugeraga 1000. Kikagumaza ukwezi. None buno 1000 ntigihimpagiza. Aho cyaguhaza. Kubera iki amafaranga y'ubu? Ndabizi. Ni ukubera iki amafaranga y'ubu atakigira umumaro? Ndabizi ndibone ndabizi. Ka nakubajije ngo ukunda kurya iki? Ukunda kurya iki? Nkunda kurya ibishyimbo, nkunda kurya ibirayi, nkunda kurya ibirayi, nkunda kurya iki? Ikintu urya ukumva uragikunze. Ikintu urya ukumva uragikunze. Sindya inyama. Zimvanyeho. Ninde wazikuvanyeho? Inzoka. Inzoka. None ikindi cyaryoha kigasinga inyama ni igiki? Ntacyo. Nawe nubwo wayivuye warayikundaga. Tubazaga ibinyama bya kera bazaga babimanika ku biti babibabuye ku muriro, tukaza turaza kuziba turi abana turi kuzirya. Ari mbisi? Zirarahiye n'imitari. Imitare? Ubwo imitare ni inyama imeze gute? Ahataze ku muriro ikuma gatana. Mugakataho. Mwazirishaga iki? Mwazirishaga iki kaho? Umutsima gw'amasaka. Wabishobora ra? Ntabwo urya se ahubwo. Gw'amasaka nta bindi, ni uwo umutsima gw'ibigori baguriye gubonetse vuba gw'ibigori. Umutsima gw'ibigori yawuriye kuri Rudakangwa. Rudakangwa. Ubu ntimwiriraga imitsima y'amasaka karisha inyama? Ubwo habaga ari nko kuri Noheli? Mwajyaga inyama kuri Noheli gusa? Ekara. Bahoraga bazirya. Amatungo yari ahari? Ese amatungo gari gahari, inka zikahaba. Ndaho bamaraga ukwezi. None kugeza ubu wirira ibirayi n'ibishyimbo? Namenyereye ibyo ngibyo, kumbe ukagira umwanya nkiri mutoya, ubwo namaze gushaka ibyiza nkabibura. None se ubwo nagira nti ubwo harakomera. Ubiheruka kera kera. Kubera iki wabibuze umaze gushaka? None nabibuze maze gushaka, nari ndabyishakaho nkabibona. Umugabo akabiguha. Sogokuru nta hene yagiraga zo kurya nyogokuru. Yari umukene cyane, nta hene yabagaga ngo muyirye. Uko ari kundeba ngo uzaze kunyereka mu mahugo kagakekadorera kagakecuru. Dore Nyirantabihe. Ariko waza ubimenye, waza uzi wagira ngo turaturanye. Oya, Ndakuzi, ndakuzi cyane. None se ka ukiri nk'inkumi, uri kubyibuka ukiri inkumi, washatse ufite imyaka ingahe? Menya rero imyaka 20. Hanyuma rero umaze gushaka? Gushaka, maze gushaka mbaho nyine, ndahinga tuyeza. Ni nk'iyihe mirimo wakundaga gukora? Ni nk'iyihe mirimo wakundaga gukora? Wakundaga gukora iki? Nakundaga guhinga, ngakunda kuhikirago, nkaza gukera iyo mu ntuza hehe na hehe, ngazinga ikirande n'ibyo. Bikabatunga. Narahingaga. Ese washobora guhinga? Kata. Ntabwo ukibishobora? Oya. None ninkubona Kagame, nimbona Kagame mukubwirire ngo iki? Mubona Kagame, uramubona none hano? Ndamubona da, aho ngiye ndamubona. Mubwire ngo Nyirantabire yantumye ngo iki? Atakomeye ngo turaho mutware. Gikomera mu Rwanda rwawe. None se wambwire ngo ndi musabe musaba agafaranga azanyoherereze. Agafaranga yanakoherereza, ni umuntu mwiza. Aho rero. Ndamusuhuza. Ndamusuhuza. Ni agakecuru kitwa Nyirantabire Genesita. Genesita. Katazi abuzukuru gafite. Ako gakecuru kibagiwe abuzukuru gafite, ntabwo kabibuka. Ni 20. 20? None ni 20. Nesika ubu washobora kujya mu ziko ugateka? None ndateka. None bigiriye mu mashuri nabahamagara ngo nibaze bantekere. Abakarabye urukweto bakagira gute, bahamagara ngo nimuze mwatse umuriro. Reka da, bana watsa da. None se si wowe baba babikesha? Ni wowe baba babikesha. None ka hano uri ni kwa muhungu wawe? Aho. Wari utuye he? Aho nari ntuye ni mu gisagara. Wenyine? Nari ntuye njyenyine. Hahariyo n'abandi? Duturanye nyine, turi mu rugo nyine rumwe. Ka ntekereza ko rero kugira ngo ube umaze iyi minsi, hariho no kuba umuhungu wawe yarakwiyegereje akakwitaho. Si birimo? Hari abana rero bafata ababyeyi babo bakamera nk'aho babibagiwe, bakabarekera iyo ngiyo. Wabagiriye iyihe nama? Jewe? Ugasanga ababyeyi basaziye imburagihe kubera abana babo batabitayeho. None abo bana wabagiriye iyihe nama? Bagira inama ni uko inama ni iyo kurama, nabo bakarama nkanje. Bakarama nkawe. None abana batita ku babyeyi babo agatuma basazira imburagihe? Ubwende. Eh? Musazira imburagihe bwo ni ubwende n'ubumuga. Ubwende? Bwateye. Kareka tugushimire rero, wakoze kubana natwe. Namwe mwakoze kubamo. Tuzagaruka kuri Noheli. Ni Noheli. Uzaba watetse iki? Wenda ubwo nzaba kugereranya ndi gusenya, ndi gusonjoroza. Ngo uri gusenya? Ndi gusonjoroza. Uwo mugani usobanura iki? Usobanura iki? Gusenya ni ugupfa. Aya da. Ni ahantu wajya. None se ikirunga kwaco caramye, ko nzaga kureba ngasanga kiri ihagaze, nagiye kuvuka nsanga kimigaraye kuriya, none nanze dore ndakokoye, ariko ntine nabona aho kibogamye. Yego. Ni uguhora gihagaze kuri Yego. Oya, ariko kawe ntabwo twatuma ugenda. Ha, wa bantu mwe. Muri kunkora neza si? N'amaso gahumye sinkireba. Mana. Oya, usigaje nk'imyaka nka 50. Yego, si bahungu uzi kuganira ko kugira ngo igiparu gikure. Gikure? Oya da, nka 50. Yego, reka reka reka. Ka urye ibiryo birimo amavuta bikaranze. Utumesa. Utumesa uradukunda? Mpfa we. Nkuko tubura. Ni ukutubura. None natuhurira ni uku turya maze ukwezi. Kuturya kuri Noheli. Ni ukutujya kuri Noheli. Ubu si wakugurira nk'utwa 500 waje uradukaranga? Se kakora kibuka gukaranga koko? Karaba se bwahe ko kubura nkarabya? Gukaranga. Gukaranga. Kaje ntese mbona kugira ngo ndye nk'iby'abato. Ego, ni ukukora ibinyabakecuru. Gute? Nkadubika nuko. Mu birayi? Nguko. Ubundi ukirira. Nkarya ngacugusa maze ngacugusa maze ngacugusa gute. Ese gagandi bakarangaga ibyo ndacabikora. Akama kurya nk'iby'ingurube. Oya da, kaka nawe aho ngaho uvuze nabi, ntabwo warya nk'iby'ingurube. Ka rero turagushimiye, wakoze kubana natwe, wakoze no kutuganiriza. Namwe mwakoze kutubaramira. Nababonera. Uzi ahantu wari uri kuganira ukuntu hitwa? Aho umukobwa wakuyoboye ari hehe? Niwe ugiye kwihisha. Wanyoboye? Uzi ahantu turi kuganira ukuntu hitwa? Ah, ni kuri televiziyo yitwa Umuringa. Aha ni Umuringa. Ibindi ni ibyongereza. Ngo Umuringa News. Ngo ni iki? Umuringa News. Mwingane yuzi. Yeee, shaka wari ukwijijisha uzi kuvuga n'icyongereza. Ka urakoze rero. Namwe murakoze. Mugire umunsi mwiza. Tuzagaruka kuri Noheli. Ngayo.